Maguzanyo, maguzanyo, yoyoka yoyoka wa nyana y'inka. Basha yava ubu ngubu ngiye kujya muri komite, inama ya komite yateranye mbese uri kugira ngo sibunkerewe, ndakerewe neza neza si ca mutekano cahagezera ikote gari sarite. Mvuze ngo ikivayo hano. Wareba ukuntu uroza biriya bijumba, tukareba wenda ko turarya. Mbega agasozi, izuba ryo noneho. Cyareka kwivugishwa agasozi, twihute unyereka aho kumara. Igihe nakarabye mu maso twihorere. Uri kubona nyoka amaze iminsi ibiri ataraha. Weho mwirirwanaga nta gakuru ke waba uzi, wenda haba hari aho yagiye. Nagusiganye umwana wawe se byanyu ndabizi. Wansiganye nawe wavuye hano ndi muri uru rugo. Wari wagiye. Ndakerewe da. Ariko mana, abagore bo mu cyaro. Kihuta, reka kuba uranyibwirishwa ayo magambo. Ufite amagambo ego mu cyaro gutya muba mumeze. Ahubwo urebye nabi mada nagucishamo n'inshi. Twahageze. Mwiriwe. Hano. Muyabo muri aho. Induru. Mugiye kurwana si kandi. Komera mu duka. Wahora n'icyo uyu mugore niba yewe baravuze ngo abanyamugi hajya mugurishaga n'abantu. Asalamu alaikum. Waye kumusalamu. None si kare mu mubaye iki si kandi? Sha mu duka ufite Muyobozi, ikibazo. Uyu mugore. Mbaza iyo mba nagiye, ko mba nagiye ku kazi ari njye nawe umugabo ninde muri uru? Uzi niba ufite akazi kuko umugore wa telefone ngo umuhamagare ubu utamubajije yaje. Agahinda namusiganye ari njye wasanga yariyahuye kubera wowe. Ariko se ariyahura mujamana ngo guha abagore banyu keya ngo bariyahura, urasi n'uruhinja rwo kwiyahura. Yaragutaye yasanze abandi beza. Zigomera uko uri gukorera amafaranga, izi pantaro zifite ibiremo nka 200. None ni yabo. Ubu ni wowe wayidodeye gutya se? Umugore wawe kubura kumushaka bikiri mu maguru mashya. Kuko nakubwo umugore telefone wawe ari umugore mba ntamuhamagara. Komera kanki. Sha mudugu wahora n'iki ko ibibazo bingwiriye none. Ziba mada ziba. Uno mugore. Ni njyewe ufite ikibazo cy'umwana wanjye. Babivuze ko koko abanyamugi koko bagurishaga n'abantu. Mwitonze mbazane, mwe mutonzane ntebe. Mana yanjye, abagore bo mu cyaro niba. Nakubwiye ngo urebye nabi nagucishamo n'inshi. Nundebe ngo ni uwo mu cyaro. Basi ngaho muceceke, muceceke ubu ni njye muyobozi hano cyangwa ibibazo byanyu mubyikemurire. Muhamagare wese ko naguhamagaye waritabye. Waba ugiye kumbwira iki sikaro mpamvu ntakwitaba? Yaciyemo se? Iracamo kandi nagushize blacklist, waba uri kumbaza iki? Ye. Nakuborotse telefone ngiyi. Ngaho reka tuve muri ibyo. Umva rero, genda kwa nyogokuru wawe umuntu ujye kubasura, urumva? Yo nta twatuje. Niko mu mama mushari we wicara. Ibitaro njye. Intebe nta Wagira ngo Mudugu, nta kibazo mudugudu ngenda hagarara. Cyangwa mutangaga ruswa nk'uko Umva mwabizi. ikibazo. None ikibazo cyanyu ndi kubona rwose mu rushamirana mu rugupfiki. Nari nanarushye we. Akagogo. Kanyi, wapfuye iki n'uyu urugendo narwo mugore? ni rurerure. Mbese madamu ntanakubajije witwa nde? Yewe banyita Muhawe. Numara kugerayo weho unekere kari yo gusa, noneho nze ngende mwigarurire none. Ese ko ntavuye hano dushwanye, uretse ikibazo tugufiteho gusa, hari igihe yaba yaraniyahuye da. Mugire kwa kaka kureba ku mugoroba wariye. Ko wajya uravuga mama ukareka kuvuga umugore wawe, ntago ari nyoko. Inkoni zose wankubise uramanza unsaba imbabazi. Utansaba imbabazi urigira. Munsobanurire neza neza njye nawe nta kibazo, nta kintu nari numva. Ariko se mudogo ugiye ufite ikibazo. Uyu mugore tuje umuhanda wose uyu mugore muyobozi unyurane n'uyu mugore. Mba mwicare kanye, mba witonze ngenda hano muri ku muyobozi cyangwa se mbareka mubyikemurire. Oya dukemurire ikibazo cyacu. Reka mumanze numve uruhande rumwe ndahita numva ku rundi ruhande mukanya. Uyu mugore cyangwa se buretse icara aha kugira udatera akavuyo cyangwa se byihuse. Abanyamujyi bageraga umuco arakomeza dushingaraze hejuru kugeza ryari. Vuga ikibazo cyawe umvane ku iri zuba ye madamu. Mba muyobozi rero ikibazo cyanjye. Uyu mugore umwana wanjye yakoraga iwe. Ngize gutya uwiwanjye n'uwiwanjye tugira ikibazo mu rugo. None se madamu tubura umuhungu wanjye tujya kumushaka. Ntaguciye mu ijambo. Ngimbabazi ariko sha wigize ako jurambabara wa musaza. Umva ba musaza urankanga. Mubwiye ngo iki itonde. Itonde. Kandi garukane ubutumwa bwumvikana. Kanayimbire kunsuzugura. Bansuzugura mu rwanje sha. Data we. Madamu, narenye kongera kukubaza none hajya muri guno mudugudu uri mushashe muri guno mudugudu. Utuye mu we mudugudu? Ngewe ntago ntuyino. Nabyutse neza mu gitondo nje kureba uyu mugore. Nari ndi kumwe n'umwana w'umukobwa w'inshuti yaduherekeje nuko iwabo. Oya, ibyo ntago aribyo nkubajije. Nakubajije ngo utuye mu kahe karere, utuye mu we mudugudu? Cambwira. Umudugudu wanyu utuye mu we murenge? Ngiye kuvugaho nkomoka rero biba bihinduye isura. Nta kibazo. Nicare ndambirize ubundi nkubwire umudugudu wanjye. Umudugudu wanjye bawita Kivurugu. Akagari kanjye bakita Bambariziki. Urukunyu? Ariko ntabwo nzi muri kino gihugu. Hagera bavuze ngo akagari kitwa ngo iki? Akagari kanjye muyobozi kitwa Bambariziki. Umudugudu wanjye bakawita Kivuruguta. Umurenge wanjye rero we bawita Bwije Nkoziki. Yewe ni Bwije Nkoziki kuko icyo nacu nikumva ibyo binaguye. None uwo mudugudu wanjye icyo kibazo warakimumenyesheje? Ntago nakimumenyesheje kuko mbimenye ngeze. Madamu hagurukira mu ntebe. Hagurukira mu ntebe. Aho wabereye kunzungereza narindushe. Abagore mu cyaro mugira amazimwe. Nta kibazo, nta kibazo, nta kibazo. None wemo kanye niwe turaziranye rwose kugira ngo nawe ndakumenyesha ko numbeje ukundeta amamagara ribu. Nge ntago ndakubeshya ko nta manyanga ari. Yambwiye ko yazanye umwana wawe. Umwana wawe yaramwambuye. Yaramukoreye, waramukoreshe cyane yamukoresha insubiza. Ejo petit ngo wewe ngo warugiye hehera. Zihorere bose ntabyo se. Babuja agize nk'uja. Niba ari kubizi simbizi. Abampaye inoti y'igihumbi ngo nirahe ngo nitize. None se yakurukanye muri urugo ngo nurwe. Nta bushobozi afite bwo kurugana muri uru rugo ko njye nabonye uri umwana mwiza. Umudugudu rero tutagiye kure. Oya nsubiza ico mubajije waramukoresha cyane wamukoresheje. Subiza yego cyangwa oya. Tuvuga yakoze iwanjye. None uwo mwana. Yewe umwana twarananiranye. Oya ibyo ntabwo aribyo mubajije. Uwo mwana yego cyangwa oya. Ngewe umwana we yarananiye ndamwirukana mwana mvire mu rugo. Muhane itike imugeze. Sinabikubwiye muyobozi. Sinabikubwiye abanyamujyi uburyo ari aba ceceka hano twebwe inaha mu rugo n'umudugudu wacu bwabicaye kuki twe turamara tukumva ikibazo cyavuye nta cyaturutse. None ajye mbwiye ngo Waramuheje mu amafaranga, none wahamagaye nyina. Yewe, ntabwo ababyeyi be njye nari mbazi. Nabonye umwana anyituyeho, mabuja ampa akazi, ngo nari nkeneye umukozi, ndakamuha. Umwana tunaniranwe, ndamwirukana kuko imico ari kunyitwaraho yari mibi, ndamwirukana, muha n'itike imugezi iwabo. Hashize iminsi 3 mbona uno mugore anyituyeho n'amagambo menshi, umwana we naramuriye. Mubwiye ko umwana hashize iminsi 3 mwirukanye, umwana ntiyageze iwabo. Ni uko nguko rero tugeze aha. Kutandegeye. Sinakuregeye kuko ngenzi ko umwana mwirukanye akajya iwabo. None uwo mwana ko utaje tumukuze mu gitabo? Ariko si muyobone, ndabwirwa n'iki ko umwana atagiye iwabo? Umwana yasohotse iwanjye n'ibyo byose akagenda nk'ugiye iwabo, ninde amukurikirana ngo genda iwawe ntanahazi? Ariko nta muntu wabumenyesheje. Mubaze yasohotse Utayicara amuhembye. harahazi. Mubaze yasohotse amuhembye. Njyewe yasohotse muhembye. N'uwo mwana waramutse ageze iwawe, wamubwira ati nyereka amafaranga nyakubahwa yaguhaye. Ceceka, ibyo byihorere. Ceceka, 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 ntabwo ari uyoboye hano. None madamu, ntabwo waba waramagaye no mu mudugudu, wenda nk'iyo iwanyu, wenda ngo twumve niba yarageze iwabo? Kandi gutaniye kantu kabadatana n'amahane. Rero iyo nza kuva mu rugo no gushaka nkakubura, nawe yararusohoka mukurikiye. Namukundaga, abantu bamubaje bafite umutima nk'uriya agira ngo ntabwo yarezwe. Gusa ngenda mutegereje ngo aze abashe kunsobanurira ibyo mu rugo, ngo atinze kugera hano. Ajya kanye, uwo mwana afite imyaka ingahe? Aha, cyakora uko namubonye ni mu kigero cy'imyaka nka 27. Afite 27 uwo mwana? Waramubyaye imyaka None y'ubu. yabuze ate? None yabuze ate se wa mubyeyi we, kutamenye igihe ko namubwiye nti tahurana n'iby'iwanyu, nkabona umwana arasohotse aragiye? Wenda kubera kuva mu mujyi nyine kunguka abakozi, ashobora kuba wenda yaragiranye ku wundi mukozi akamurangira ahandi. Ariko yabyaga uburangazi. Mbese atari uwanjye ko nta mubyaye? Ariko batahunganye gato wowe umwana Wavuga w'abandi ko umwe. ufata umwana wese Namwe umuwawe. muri kuncangana, ukuri kw'Imana muri kumvanga pe. Umwana wambwiye ati jya iwanyu, niba yarajyanye ku n'abandi bakozi akajya gukora ahandi ntajya iwabo, ntabyo nzi rero. Wewe Aramuzana. wewe, ngiye mu nama. Aramuzaniye, ni imitwaro kudutera. Oya, agomba kuza kuko wewe ngikingiye kugutegeka. Uwo mwana agomba kuboneka kuko ntabwo waguha ngo umwana yawambwa ngo umwana yabuze ate. Wagomba kureba ukuntu umwana yawubona, noneho kugira ngo na nyina w'umwana amenye ngo umwana we ari hehe. Ko rero rwose nubwo mbikubwiye, ariko nagera hano ntumubwire ko yampaye inoti y'1000 byagaragara. Sha, ntabwo ndi umwana, ngiye ndi umuntu w'umugabo. Ashobora no kuvuga uti wenda wenda n'abateranya, wasamura ndashwanye, ugasanga anyishizemo, dore ko tutari tunameranye neza. Njye ndi umuntu w'umugabo, mfite ukuntu nyoboraga mu rugo rwanjye kandi ndanatekereza, ntabwo ndabigushiramo. Njye mfite ukuntu ndi bumwibwirire, gusa wowe ntugire ikibazo. Mudugu, iyi ni imitwaro y'abanyamujyi. Uyu mugore aramuzana. Bo madamu, nta kindi kintu nakwanzura. Uwo mwana wamubyara byagenda gute? Dore muracari bato, ushaka ukuntu wanamubyara. Ariko mudugu, kubizi ko afite umwana w'uruhinja, ko ntari Imana ngo ndarema umuntu. Ntuze ngo umubyara Ko ntabwo. nta n'uruganda afite ngo ndamukora mu rwego ngo ndamuzana ndamubyara, niba afata uruhinja rwanjye rukagera kuri uwo mwana, ntabwo mbizi, ariko Wewe ushaka kuhabona umwana, ibyo biri ntibindeba. Umubyeyi nawe akeneye umwana we. Ubwo Ahubwo ndi kubona nuza nawe komera nawe. Komera, mudugu. Ego star, ngwino umve n'urubanza rwanjye rwancanze. Ngo ni ibiki ko ndi kubona Kankindi? Dore yakina? Uyu mubyeyi, yego. Mukomere. N'ibiki wisizemo? Komera, mabuja. Nyiramari, umeze ute? Ngo ni ibiki? Dore uyu mubyeyi ngo uyu ngo umwana w'uyu ngo yaje gukorera kuri uyu mubyeyi. Twahora n'iki wa mwana? Ye, sinakubwiye se? Ceka, ntabwo ari wowe wari kugira. Ngo iki? Noneho mu gihe ngo uyu nguyu ngo yirukanye umwana, amwirukanye ntiyagera kuri uyu nguyu. Uyu mubyeyi yaje kubaza uyu umwana ngo aramubwira ngo yarabuze. Wawe. Ni uwanjye. Oh, none se ni wowe nyina wa Sirasi? Uramuzi? Sirasi ndamuzi, ariko se Mana Mwana yanjye. wanjye uramumenye? Aramuzi kuko nawe Kariya kana kitondaga kandi kuriya. Kuko se ako kana uhura kazi? Ako kana ndakazi, ka kana bahembye 1000. Yego, mwokagirima yamuhembye. 1000? Ndetse n'uwawe 1000. Yewe, ndumiwe. Kandi ngo yari akoze meza Njyemo cyane. agapira disi, niyo mpamvu ataje mu rugo. Yewe, iki kibazo kirancanze. Noneho yewe Mudugu, murabeho nje ibintu nta nabivamo, murabeho, ibyo ni ibyanyu. Sina no kubabuza noneho umwana kuko uwo mugore mumuca ibyo mushaka. Yarakoze ameza angahe? Ameza 5. Umuhe 1000. Bitewe n'ibyo yangije iwanjye agenda yimukata. Yewe njewe ikintu ngiye gukora, nje nari ngiye mu nama kuko inama ubu yatangiye. Nanjye ndamwitendeka. Oya mwebwe mureke mu gitondo. Umva nje mbabwire rero, nari ngiye mu nama ubu ishobora kuba yaratangiye. Ikibazo cyanyu mureke turakizindukiramo mu gitondo kuko ikibazo ntabwo nacifashe. Nigiye guhamagara gitifu nabaza ndebe icyo arebe icyo yamfashe. Ikibazo cy'abana kirakaze. Inoti y'1000. Mugende muragaruka mu gitondo. Muragaruka mu gitondo sha. Gusa wambwa ngo ni umubyeyi ni inyamaswa. Umwana. Oya. Umuhe 1000. Ntabwo bishoboka. Kandi njye nawe turabonana. Kuko 1000. Nese wa mubyeyi 1000 kacyo yarasigaje. 1000. Nese undi yaza ubu si wabona 1000 cyamugeza. Ubundi yaza ubusa namugiriye muye muhita icyarataha. Yaza ubusa akazana amaguru. Yarabikigaragaza. Arya ibyo bikoresho yamennye ni umwana wawe yari yishe. Ni umugabo wawe yari yaroze ko nzi ko umwana wanjye nta kibakora. We kuri uwo mu cyaro kurira kwikoba kurira ngo umwana wanjye nubwo namureze yaramvuye sindi nyina ariko yaranduhije namufuriye amabyi akandaza ijoro mada. Umva twumvikane ku mwana wanjye. Mukunda kurusha uwo nibyariye maguzanyo. Ibyo ntago wabimbwira. Kubona ugiye kunyiriza ubusa ahantu kandi akazi kanjye kari gupfa. Kanegera ushaka kujya kundera aho ushaka uri kumva? Aho nshaka he ko ndazi wawe tukarubanamo kugeza igihe umwana wanjye azagarukira. Urandebera umugore ngo arankenyerera umwana yarangiza ngo njye kumurega aho nshaka. Sinjye urakurega ahubwo njye ndaza ndambiriza iwawe. Abanyamujyi ngo mufuhiraga ibiryo ndabizi, nungaburira kabiri uzahamagara no ku karere baze bakuryoza umwana.